nkubwire, usibye no kuba utishyura umutekano, hari ikindi kintu kimwe. Nakubwiye ngo sohokera ahangaha. Ibyo by'umutekano, umutekano ugenda wicunge, urumva? Uru rugo rwawe ruri kunugwanugwa. Kunugwanugwa mwikese? Hari inzererezi zisigaye ziraramo hano. Buri gihe iyo turi mu mutekano ndazumviriza. Inzererezi? Inzererezi. Hari izo wazanyemo se? Hano ni mu kigo cya Rufuri? Ah. Bashyiramo inzererezi? Wagenza make wa mugabo, ku ijisho riri kukureba. Nanjye ryanjye rirakureba ariko. Ha? Nanjye sintuje, urumva? Umunsi uzaba umwe, kuko uri kunugwanugwa. Ibyo ngibyo byakunugwanugwa byawe byihoreye, sohokera mu gipangu. Kiri mu gipangu. Mwakoze cyane. Nanjye rero nk'uhagarariye ababyeyi, nkatwe babyeyi natwe tugomba kubigiramo uruhare cyane, gushishikariza abana bacu kwitabira ibintu bijyanye n'umutekano muri aka kagari, muri uyu murenge, muri mudugudu wacu. Mwese, buri wese akabigira ibye. Noneho nk'ababyeyi ni twebwe dukunda kuba turi kumwe n'abana, tugomba kubashishikariza, kuko erega abana ni twebwe, abana twebwe Bwaramuyobozi, ababyeyi. Aka ni akarengane we. Twebwe ababyeyi ni Ubwo twebwe Imana. tugomba guhereza abana bacu ejo hazaza. Urumva rero biba biri ngombwa ko twicara tugasangira, tukanezererwa, ibintu bikagenda neza. Oya, ubu ngubu turi mu kazi, ibyo tuzabishakira. Oya, na nyuma y'akazi tugomba kubikora. Dusangira. Ah, Ese boss. Sawa. Uyu ni wa musore nakubwiraga. Umusore ko byose abizana. Oya, uyu nguyu deal aba ari deal, ibintu byose abikoraho nta mutima mubi. Boss, ibintu byose birimo kabisa. Nabigejeje hano amahoro, gusa mu nzira harimo akantu k'akabazo gatoya. Oya, ako ngako tuzagakemura. Nikese. Sawa, ubwo ibindi ni kuri telefone. Okay, ndaza kongera. Bakongera kugahuza, sawa? Yes sir. Orabura umurwara no kwetama. Ako mu rugo rero nabagiwe, ndagera mu rugo nabagiwe. Twayobye, dusubire, dusubirayo. Umva wa mugabo, umva se, urimbwa no ku cyumweru sinakuburiye. Wagure kagurirwa umurugo. Ngo ni umugabo utashobora kwegurira icupa wa mugabo we. Kagurirwa isanduku wanjye ngira. Arebera izuba mu kirago ka Kagurirwa Kwera, mu kiyaga nkubera mu Zonose. Ntabwo ngutusobereza icyubahiro rwose ushobora. Bo. Sawa sawa. Sawa sawa. Hano kandi ufira rwose wa mugabo.